Twabasuhuje cyane bakunzi ba Digital Wealth Rwanda, nkaba ndi kumwe na bagenzi banjye. Murabibona ko na Samu yagarutse, turi kumwe na mushuti wacu Eme, bombi tubahaye ikaze. Samu nawe yafata akanya akabasuhuza. Nongeye kubasuhuza, twari tumaze iminsi tutabonana, ariko nagarutse, naje no mu zindi mbaraga nshyashya kandi kabisa. Tubahaye ikaze kuri Digital Wealth Rwanda. Ubwo Eme nawe yafata akanya akabasuhuza. Cyane. Nanjye ndabasuhuza cyane. Amazina yanjye yose akaba ari Byiringiro Jaime. Nanjye tukaba tugiye kuba turi kumwe muri kino kiganiro. Eme yarakoze cyane. Abantu turagira ngo tubibutse gukanda kuri like na subscribe no kuri ya nzogera yo ku ruhande, kugira ngo aya makuru mu by'ukuri ajye abageraho kandi ku gihe. Eme rero yifuje ko tugira ibyo tuganiraho, hari ibyo yifuza yuko abakunzi ba Digital Wealth Rwanda cyangwa se n'abandi bantu batari batuzi, hari byinshi bagomba kumenya kugira ngo cyane cyane biyangaje muri uyu mwuga turimo wa forex trading, ubwo muri rusange n'ibyo. Donc hari ibyo ari butubaze, tukungurana ibitekerezo. Mu by'ukuri iraba ari byiza cyane kandi muhaye ikaze. Urakoze cyane Serge. Abantu benshi ntago bari banzi wenda kuma mu biganiro nk'ibi ngibi bijyanye na za forex trading. Usanzwe abanzi ko ndi nk'umwartiste usanzwe uri aho ngaho, ariko uri ubwartiste, ariko hari abantu banadukurikira banabimenye. Donc ubwo turi kumwe n'umwartiste, iyo mpano nyamuneka hari ukuntu ushobora kuba ukeneye igihangano ukibaza uti nagikura hehe, ubwo mwamwiboneye kandi muzahuza rwose n'ibiciro ashobora kuba bitagoranye cyane rwose. Iki kintu nkaba naracyumvisheho yego agikuye kuri platform ya YouTube ari mugenzi wanjye undangiye, mbona ari ikintu cyiza cyabera cyiza kuri buri munyarwanda wese. Akenshi nk'aho tuzi yuko dufite ikibazo cy'uko hari ibura ry'akazi cyane cyane nko mu rubyiruko, nkaba narabaye interested cyane, akaba ariyo mpamvu nifuje kugira ngo ngere hano. Noneho ntari nasobanukiwe kuko ndanyotewe cyane, nabonye ari byiza, wenda n'abandi banyarwanda nk'urubyiruko nkanjye nabo babonereho, babone ibyiza wenda mwaba mutuzanire. Byiza cyane, turabibaganiriza bishoboka rwose. Urakoze cyane, tubabaye interested. Umwuga ubonye ushobora gutanga opportunity ku banyarwanda benshi. Uyu mwuga rero wa forex trading rwose nk'uko wabaye interested ugashaka kumenya amakuru ajyanye nawo, ni umwuga w'iki cyerekezo turimo. Reka mbitangire muri ubwo buryo, dufashe nk'urugero. Ntabwo ari amajambo wenda mashya mu matwi y'abanyarwanda. Umuntu yumvise forex, dusanzwe dufite ama forex bureau, umuntu asanzwe afata amadolari ye akayajyana kuri forex bureau, bureau de change mu rundi rurimi, akayahinduranya akayashyira mu mayero, akayashyira mu mayuwani, akayashyira muri ayo ma currency agiye atandukanye. So niba rero iryo jambo umuntu atari ubwa mbere yaba ryumvise, urumva iyo umubwiye na forex trading ntabwo ahita yumva concept, ariko noneho akiyongeraho ko biba online forex trading, ubwo tugahita tujya muri ya njyana ya tekinoloji yo muri iyi minsi. Noneho ikintu cyose kiri kuba online, so ibintu byose biri kuba cashless. Murabizi niyo ntero turimo muri iyi minsi ya COVID-19. Ni ukuvuga ngo rero niba n'akazi kawe gashobora kuba online, niba akazi kawe gashobora kuba digital, icyo gihe uba uri mu nzira nziza cyane. So nk'akagero gatoya nka online forex trading, niba umuntu wenda yari asanzwe afata amadolari 500 uyu munsi akagenda akayahindura mu manyarwanda, wenda tubwe riri kuri 950 urugero, sibyo? Bakamuhereza amadolari wenda amafaranga y'amanyarwanda 1000 wenda nka 475, sibyo? Ejo yasubira yasanga ryasubiye kuri 940, bakamusubiza amadolari 505 n'ibice.
ubwo uhita wumva diririma aho ngaho ejo yatanze 500 asubiyeyo bamuha 500 nangahe nata icyo gihe inyungu uhita uyumva so iyo video online rero kuko biba biri global uhita wumva ko noneho ni isoko rinini turahuriraho n'abanyamerika duhuriraho n'abongereza duhuriraho n'abantu benshi cyane ibyo rero bitewe na ya tegeko rya finance bita demand and supply aho ngaho rwose mu masogonda makeya ayo madorari 5 gushobora kumaze kugira gute kuyunguka kuko noneho wahuye n'isoko riri global bituma ya madorari 5 ushobora kuyunguka muri 2 minota 5 noneho amunsi ukajya gushira umaze kubona growth ya account yawe imeze neza so iyo rero niyo bita online forex trading mugenzi wanjye akomeza yongera uko turanafashanya burya kugira ngo bikomeze binumvikane neza ya mu byukuri urubyiruko hano hanze ngewe donc hari umuntu yaba ari mu ishuri hari abarimo no kwiga ngewe numva nashishikariza n'abarimo kwiga rwose bari yaba ari muri kaminuza yaba se wenda utarimo kwiga arangije secondaire nashishikariza abantu kuza muri uyu mwuga kuko ngewe nabonye cyambere n'umwuga usaba igishoro gitoya rwose kuko numubyeyi reka tuvuge ko wenda umuntu ataratangira akazi sibyo bisaba yuko wenda ubufasha abakura ku babyeyi ariko watse umubyeyi amafaranga 200,000 ukavuga uti ngiyewe ngiye gukora business ukabasobanurira bakumva ni ibintu bifite umurongo ugiyemo n'ukuri ntabwo babyanga kandi ukagira urwo rukundo kwanza iyi forex trading uburyo bwo gucuruza amafaranga y'ibihugu bikomeye ku isi icyambere kibanza kugira ngo ube wanabishobora ni urukundo nirwo rubanziriza ibindi kuba ubigiyemo wumva bikunze urabizi ntabwo ushobora kwiyangajira wenda ufite nk'amafaranga yawe nka 3,000,000 nguze muri business ya restora utayikunda ndakubwiza ukuri iyo business ifailings cyangwa se uhuye n'utubazo imisoro challenges bari nyinshi aba competitor iki umva icyo gihe ushobora guhita giving up restora ukayihora nawe uri umwartiste nawe hari challenge zawe tuzikubajije wazitubwira pe urumva hari abadaha agaciro ibyo bihangano uba wavunitse n'ibiki urumva ibyo byose ariko kubera urukundo ufitiye icyo ukora nirwo rugupusa rwose ukavuga uti ngewe nariyemeje nibyo navugaga rero nk'umuntu wakaka ibyo 200,000 umubyeyi ntabwo yabikwima n'ukuri azi ko ari ibintu bigiye gufasha umwana we kwiteza imbere ukinjira muri uyu mwuga ukemera kuko n'inyungu uzajya ugira niyo yaba ari ntoya donc uyemera yaba ari amadorari 2 nta hantu tuyatoragura sibyo ukabanza ukiga kwanza ugashaka uburyo bwo kwiga kuko natwe turabikora abatugana hari ukuntu tubafasha tukaborienta kugira ngo ushobore kwiga hanyuma ukazagera ku rugero rwo kwinjira muri rya soko ukagira yukorera ariko ukajya ugira kunyurwa nicyo kintu kigora abantu benshi mu ntangiriro kanyurwa n'inyungu ntoya kandi nukura amafaranga araza pe ukugenda utera intambwe ujya mbere uyu ni umwuga bikaza kurangira ukubesheje karangira ari umwuga ugutunze nk'uko abantu ba wenda tuvugiye ku mubano imwe turi kumweme nawe ashobora kutubwira ati donc umwuga ndimo nkutangira ntago byari byoroshye natangiye nta bikoresho ngenda niyegeranya buke bizamuka urumva ni na forex ntago bitandukanye nabyo ni nkuko ngo nuguvuga ngo naho utangira nyine ustragoringa nk'umuntu mushya donc wunguka idorari rimwe cyangwa se uhomba 5 n'iki buhoro ariko ukaza kugera aho ngaho ukaza kwisanga uri umuntu w'umunyamwuga koko nkuko abandi bose bagira ibyo bahitamo kandi mu byukuri bikakubeshaho pe bikakugirira umumaro kuko niba wenda ushoye iryo 100 mu isoko ugashobora kunguka 10,000 ku munsi niyo byaba ari iminsi 4 y'icyumweru wenda tutureka no kugira 5 kuko iforex trading ikorwa mu minsi 5 masaha 24 ubusanzwe ushoboye no kunguka iminsi nibyo 40 byafasha abajene bari hanze aho barabizi ukuntu ubuzima ari hatari ntago byoroshye byafasha mu byukuri ayo ngaye umubyeyi azi kuhuru yabona yavuga ati umwana wanjye rwose ubuzima bwe bufite orientation ya numvaga ari icyo ngicyo nakongereho urakoze cyane ndumva kabisa unyuri nimba navuga ati ntabwo ari incamake ntabwo byose urabimana njyewe ni ukuri nari nshonje mishuwe
ari naragerageje kuba contacto cyane kugira ngo nzaze mure namwe ariko na hano hanze rero urubyiruko runyotewe kumva kumenya kuva imizi ukatubwira neza iyi business arabita ngo online trading ari forex trading je ntago nabisobanukirwa neza abone nabisobanukirwa kuko hari giye uvuga ngo online trading kumva umwana avuga ati none se ko nange nicururiza inkweto ubwo hari giye izo nkweto nzishyizeho niki hacururizwa iki n'amafaranga gusa hari ibicuruzwa ushyiraho niki nicyo gicyo nange nashaka kujya gusobanukirwa neza okay na mugenzi wanjye mukanya aranyunganira ariko icyo nabwira abantu nuko donc online hari uburyo bwinshi bwo gukora business online abantu batangira banakunda iki gisata rwose kuko nacyo kibamo amafaranga kuko abantu benshi bishyizemo yuko habayo ibintu biba yari scam ari ibintu birya abantu donc cyangwa se ari business z'uruhererekane winjiza ruko wabwiye abandi bantu bakabwira abandi babura ntugira icyo ubona igishoro cyawe kigatakara cyangwa iki kwiheba nagira ngo mbwire abantu ko forex trading donc ni uburyo bwo gucuruza amafaranga y'ibihugu bikomeye ku isi mugenzi wanjye yabikomojeho hara donc iyo tuvuze amafaranga y'ibihugu bikomeye ku isi hazamo amadolari hazamo amayero hazamo amapaundi hazamo amayapani hazamo amanyaustralia amanyakanada n'andi atandukanye y'ibihugu bikomeye ku isi abantu barabizi so ubwo rero icyo gihe uburyo bwo kugura mwugurisha ndibitewe ku isoko uwo munsi uko bihagaze mu mpine mu kinyarwanda urebye nuko nguko haba haramwe urimo kugurisha donc ushobora kwinjira mu isoko wenda reka tuvuge nk'urugero kugira ngo abantu babyumve bikora mu buryo bwa payers payers ni ukuvuga ngo amafaranga kuyandi nubundi mu Rwanda tuvunja amanyarwanda mu madolari amanyarwanda mu mayero se amayero mu madolari se no kuvuga ngo naho ni mu mapayazi nuvuga ngo ushobora kureba wenda nka paya ya nka GBP USD amapaundi n'amadolari nyine ukavuga uti iri soko nkurikije ukuntu bihagaze narigiyemo nkurikije donc ubwo iyo tuvuga isoko byitwa isoko kuko ririmo abaguzi n'abagurisha ariko specifically ba currencies izo currencies turimo kuvuga so nkurikije ku ni soko rihagaze nshobora kuvuga nti ndabona abantu barimo narimvuze urugero rw'amapaundi ku madolari ndabona abantu bakeneye amapaundi ari bo benshi donc kurusha amadolari donc isoko riganjwe n'abakeneye amapaundi cyane donc mu bigaragara rero nange ndamutse nguze ninjiye mu isoko ngura ya mapaundi byamfasha nuvuga ngo icyerekezo kumenya kujyana n'icyerekezo cy'isoko nicyo kintu ubundi niho niho ipfundo riba riri isoko aho ryerekeje tuvuga ko umuntu yinjira mu isoko akora buy yazamukana n'isoko ku isoko kuba rikora buy ubwo riba rizamuka abantu nibageramo bazabibona cyangwa se rikaba rikora seri rikaba rimanuka biroroshye cyane ni ukugenda mu cyerekezo isoko riganamo bitewe n'abantu baganje iryo soko winjiyemo arimbahaye urugero rw'amapaundi ku madolari ya ubwo rero ndumva byibura abantu bafasheho akantu k'incamake kugira ngo babitandukanye n'ibindi n'umwuguzamo kubera ko uwo wigiye ntabwo ari umwuguzamo uvuga ngo nshyizeyo amafaranga yanjye ngo ubwo bazanyungukira ngo wenda ngo gatanu ku ijana ngo buri munsi cyangwa reka da ntabwo ariko bimeze uriga wamara kwiga umaze kumva neza iby'iryo soko ukuntu rikora ukaryiyangajamo cyangwa se ukaryinjiramo winjiranyemo igishoro cyawe gihera no ku mafaranga make ya rwose amadolari atanu umuntu ashobora gutangira rwose aya atanu ukajya uyabyaza abiri uyabyaza atanu se gutyo gutyo akazagera hakaba na 500 kugenda ubikora na discipline wigira imbere ni umwuga mwiza rero rwose pe ewa Serge ukaba aho ngaho kabisa uransobanuye cyane ndetse n'urundi rubyiruko twatumaze iminsi tugira yemaka wowe wimviraga ko ari online trading akavuga ati nzajya nagira amasokoshi yanjye n'inkweto n'amasogisi nzarindira ko umukiriya mpamagara ariko twumvisha neza ko ari ibintu ugomba kubanza kwigira neza ukabyinjiramo ari ibintu uzi ntabwo ari ibintu byo gutata chance cyangwa se ngo byandi bita ngo betting kuko yarabivuze ati izo scam ni iki babyitiranye na za forex trading forex trading bayigiranya zino ngo za networking niba online networking network marketing yageze gutera imvururu hano mu gihugu bikomeye cyane hari abantu rero bakwiriye no kumenya yuko
forex trading na nibyo bya networking online bi ari ibintu bihabanye cyane nange ubwo niko nari mbizi ibintu nabyumvisha nk'abase nakira amayange nkashya ntaga ari bya bintu byo kuvuga ngo ndateze ngo nzambone inyungu nta kintu nakoze ko nk'uko binsobanuye neza numushaka ari ibintu ngomba kwiga ndetse n'urundi rubyiruko muri rusange ruri interested nibyo uri kumva tukaba twafatira aho nge natangiye ahubwo ntabwo muzongera kunshi ntabwo ujye kuzankora utuzi tubiri ntabwo kavunanye kubera ko icyo twabwira abantu donc ushobora kubikora nka part time job hari umuntu uvuga ngo ngiye ko ngira akazi kavunanye ngo niki nuvuga ngo iri soko riba amasaha 28 iminsi 5 y'icyumweru sibyo ushobora kwiprogramu ukavuga uti ngiye nzajya mbyuka saa 10 za mu gitondo sibyo ndebe ukuntu isoko rihagaze ndebe peya zanjye kuko peya zigera muri 30 zirenga ushobora guhitamo izo uzajya wibandaho kurusha izindi kuko ugiye kuri zose nabyo byajya bikuvuna wareba hari wabona hari opportunite byazajya kugera y'amasaha yo kujya ku kazi ya saa moya n'igice za mu gitondo hari ayo ukoreye niyo yaba ari 10 rega n'amafaranga ntabwo aba ari makeye ayo uyakoreye kandi ubugiye no ku kandi kazi uri bukorere yayandi bijyanye n'akazi ufite n'umukoresha n'iki urumva rero mu masaha 28 muri Amerika ho batradinga ninjoro ko ni wo mwanya donc nibwo bo bari ku manywa bameze neza ntabwo buri gihe wajya ufata amasaha yo kuryama ngo uyakoremo akazi buriya Imana ifite ukuntu yagennye amasaha uramutse uhora urara ijoro byakugiraho ingaruka zikomeye twebwe rero twagize amahirwe mu Rwanda tujyana n'icyo bita habamo ibyo bita amasesiyo amasesiyo tugira rero muri forex trading abamo sessions session yitwa randa iradufavoriza cyane kuko ibamo movement nyinshi cyane soko riba ryihuta twe tugira amahirwe rero ko inahari saa tatu gutyo hagati ya saa tatu na saa yine iyo randa ni session iba yatangiye soko ryihuta byahatari ku buryo iyo urigiyemo ugira icyo uvanamo rwose ya ariko ubwo isoko muri rusange riba amasaha 28 ku buryo nta muntu wakinuba ngo ngewe nabuze umwanya ngo wo kujya muri aka kazi wa umwuga wawe ukunze ukiyangaja ufite ibibanzirizwa n'urukundo kwanza kuko challenge izo zizamo wenda nazo muraza kugeraho muzitubaze nasaha maraza kunyunganira nta business itagira challenge ntibaho hari umupasteur umwe mirutse kumva avuga ngo ibintu byose byo mwisi bisaba kwihangana udafite patience udafite urwo rukundo rw'uyu mwuga ujemo byafata igihe gito ya kugira ngo uhite wiretira uvuga uti reka njye mu bindi ya numva ari ibyo ngibyo byibanze uvuga rwose abantu bavumve ko ushobora kugira akamaro kandi ukanagirira akamaro abantu benshi dore ko ni ahantu turajya tudacuranwa wenda ngusange ngo sereje kuko yagiyemo mbere wenda amaze gukoreramo menshi ninjyamo ngiye yayange ndayabura ni umwuga duhuriyemo n'isi yose kandi ahandi utarasanga ndi kwinuba ngo wenda kuko mpaye sinyare mugenzi wanjye ngo ayo nari kubona araryaho se ibintu nk'ibyo ngibyo nuvuga ngo iyo ufite bwa bumenyi bwawe ari byo dukunda no kubwira abantu umwuga uwujyamo wawize ikintu uzajya mutize ubwo icyo kizaba ari iki babyitaniye ni urusimbi ni iki ikintu ukiye mu bundi utize uwo ntabwo ari umwuga kabisa n'ishuri kugira ngo turibyaze umusaruro kugira ngo diplome cyangwa se degree yawe umuntu uyibyaze umusaruro abanza ukagenda ishuri ryawe ukarimaraho imyaka 6 ya primary na gardienne hari abayongeraho akongeraho ya myaka ye 6 ya secondaire akongeraho imyaka yindi ine cyangwa se irenzeho ya université bikarangira na ya degree rimwe na rimwe atagize icyo ayibyaza ariko hano urabwira umuntu tuwenda forex fata ukwezi ufate amezi 3 uyige neza itangire kubyarira umusaruro ugasanga niyo challenge ya mbere kwanza abantu bahura nabo ukibwira umuntu ko agiye kwiga ntago mba mukibyumvikanye kandi ni ikibazo gute abantu babasha gukora ibintu batize kandi ugiye mu kintu utakize gusoma kuri ubujyanye munaya ndena yaguyemo niwe wabisubiza wate waranshutse umva ntabwo biba byoroshye kandi bamuhaye amahirwe yo kubanza kubyiga noneho akajyamo afite amakuru ubundi ikintu kijyanye na financial ibintu bijyanye n'amafaranga financial markets kuko ubundi forex ni foreign exchange markets uko ugomba kujyamo nibura ufite amakuru icyambere ni amakuru rero uriga
ukamenya nuko ayo makuru yagira gute yabyaza umusaruro ntago bizatinda nkuko wiga diguri kugira ngo uyibone ariko ya ufata nawe ya mezi nibura makeya ukagira gute ukihugura kihugura hari uburyo twigamo hari uburyo dukoresha ama accounts agufasha kwinjira mu masoko niyo waba utari gukoresha amafaranga yawe yanyayo urumva ko biroroshye biroroshye ntabwo ari ugufata amafaranga yawe ngugenda urunda ahantu ngashye ukabyiga ugahabwa uburyo urajya winjira mu masoko ukoresheje ama konti ayo kwigiraho ubundi ukazajya ujya mu isoko ukazajyamo nyuma ukoresheje yawe wakoreye akuvunye wiyushyikyuya none uzi ibyo ugiye kugira gute gukora surumva byiza cyane utararengaho rero buriya murani ibibazo nakibazo kibazo ariko nago babikomeye nuko ngiye mba nshaka kugira ngo menye buriya kugira ngo hari nabandi buriya benshi barimo gutunga bibaza ibyo ngibyo bari kandi basubirizwa ubu uri kumbwira ngo ngiye deja ari akantu mba nkuyemo ngomba kukubaza aka kazi cyangwa se uyu mwuga ubundi tumenyere yuko umwana yavutse yana muri za nasari atangira kuzamuka akajya primaire secondaire na université imyaka rimwe imyaka ugezemo ariko se aka kazi uvuga ngo naka buri muntu wese cyangwa se kwigisha hari imyaka mufatiraho uvuga ati wenda guhera ku myaka 15 kuzamura cyangwa se munsi ya 15 cyangwa se ni hejuru ya 15 njye ndashaka kumenya wenda nimba aka kazi wenda kaba kareba buri muntu wese cyangwa se akaba ari imyaka runaka umuntu wenda yatangirira avuga ati ngiye muri uno mwuga urakoze cyane hari umunyafurika y'epfo bita Sandile ndakeka Serge aramuzi ko do Sandile uya nawe uramuzi ku myaka ya 23 he's already a millionaire in dollars urumva 23 years old aho ngaho bita bikwereka ko nothing is impossible muri iyi si y'Imana niba umwana mutoya w'imyaka 23 already yararangiye kuba millionaire mu madolari abikuye muri forex aho ngaho uhita wumva ko si imyaka sibyo hari abasaza bari muri uyu mwuga bagusaziyemo hari abatoya ubwo wenda nka requirements wenda harimo umwana nyine udashobora ku hari abana batemerewe gukoresha telefone uwo nguwo ntiwamubwira ngo ajye muri forex kandi forex trading bizagusaba kuba ufite nibura bimwe mu bikoresho nka telefone smartphone computer kandi noneho ufite na connection nibura igerageza kandi bivuge ko nabyo biba mu ma challenges sibyo ni ukuvuga ngo rero umwana udashobora gukoresha telefone icyo gihe umujyanye muri forex trading urumva nawe waba uri kumugora ubwo rero ku myaka nibura umwana ushobora kuba ashobora gukoresha ibyuma by'ikoranabuhanga ashobora kuanaliza isoko akaba yakoresha telefone cyangwa mudasobwa yajya kuri interineti agakoraho ibintu bizima atari gukoraho bya bindi abana bakora ubu ngubu ashobora kubyaza umusaruro aka kazi ni ukuvuga ngo nta myaka mureba kuba umwana abashije ashobora gusoma ikintu akacyumva ashobora kureba kando akayimenya icyo ari cyo hari umutipe w'umunyamerika bita Jeremy abana be yatangiye kubigisha forex ku myaka 8 imyaka 10 usanga akana kari kukigisha ati kando red kando yivuze ibingibi sinza iyo video nigeze kuyipostinga abantu green candle ivuze ibingi urumva ni ibintu n'umundi wakwigisha umwana akazakura ibyo bintu abizi ku isoko iyo riri kuzamuka kandi bimeze itya ku isoko rimanuka kandi ibimeze itya kandi urumva ni ibintu byiza noneho akazatangira gukoresha za smartphone igihe cyo kigeze afite general knowledge y'isoko buryo riba rimeze cyane cyane ko benshi noneho muri kino gihe bafite nayo ma smartphone kandi nta kintu bamariye exactly ndumva aho ngaho nsubije neza cyane wenda Serge nawe sinzi aracyambaye ni ukuvuga ngo wenda ngize icyo nongera ku byo Samu yaravuze umva nk'abo bana bafite imyaka 7 nibyo natekerezaga cyangwa se imyaka 10 umuntu akaba donc ashobora kugira ibintu amenya muri forex umwana ungana gutyo uhita wibaza nk'uyu mwana ko donc umubyeyi wamubaye hafi akikomeje kubimubwiraho azagira 17 ameza ati ofete donc aba ku bantu niyo mpamvu tureba amafilimi akanadufasha ababyeyi bo batangira kuorienta abana cyane cyane mu bihugu byateye imbere abana bakiri batoya umwana akaba afite imyaka 10 akazageza 15 ari mu muhamagaro we kabisa niba umwana barabonye futa ari yashoboye akiorienta niba barabonye nk'ubu nguwo rero mutoya utangiye umubwira forex trading umva nabyazagorana
ugibona umwana wa Cristiano ukuntu barimo baravuga ko mu minsi iri imbere azamurusha kwinjiza amafaranga no kuvuga ngo uko byagenda kose umwana yari kiri muto kuriya noneho ukajya umubwira ibyo bintu ukakomeza kubimubwira ukamutoza ukamufasha urumva umwana ajya kugeza ku myaka za 15 20 umva nyine deja bare maze kwinjira mu bantu bakize cyangwa se bafite ubunararibonye muri uwo mwuga wa mworiyanse rero ntekereza ko uyu muntu akiri muto yahubwo nibwo byoroshye ko uburyo bwo kumva aho mwerekeje umwana muto yanahagana habindi bintu byinshi biba biramujya mu mutwe ngo bimwakize niki urumva iyo riyanta aho hantu rwose ahubwo turifuza yuko mu Rwanda ahubwo ababyeyi barimo kutwumva uyu mwuga ni mwiza pe kuko ngiye by'umwihariko numva umubyeyi umwana arangije segonderi ntabwo ngiye ntabwo ari ngombwa guhita umujyana muri kaminuza iyo ni igitekerezo cyane ntabagira na mane branch ariko uyu umwana ngayibaze umwaka rero umwaka ni mwishi bikomeye umwaka ni mwishi kandi uri amujene ukirangiza segonderi ubwo nk'ubundi baburyaye hariya pe nta bibazo byinshi ntaki nduvuga ngo umworiyanse muri kano kazi rero waba umuhaye umwuga azaraga nawe abamukomokaho ukurabizi ibintu byo kujya gukorera abantu iyo upfuye cyangwa se ugize ikindi kibazo umugaye n'iki bahita bakwirukana nta kintu na kimwe ubusigiye iwanyu mbese nawe urabyumva uba gukomokaho nyine barahita bajya mu bukene niba uri umuntu w'umugabo utunze urugo ariko iyo ugiye mu mwuga nk'uyu nguyu ukagira abawuraga uravuga uti aba bantu bazansimbura muri ibi ngibi bakomereze uyu ni umwuga rero umubyeyi yaraga n'umwana we n'iki aramutse n'ahantu heza pe n'ahantu heza kandi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda uvuga ngo forex trading yatangiye mu ntambara ya kabiri y'isi numva ukuntu ari kera kabisa ariko mu gihugu cyacu nk'u Rwanda ntabwo birafata intera ibintu bya online muri rusange wumva no mu buyobozi hejuru ntabwo babyumva bahita babijyana muri sansi yo kwiba n'ubuhuguzi n'iki ariko mu bihugu byateye imbere niyo mpamvu buriya online donc kugira YouTube kugira uburyo bwo kujya kuri internet ni byiza cyane bituma wisanisha na isi yerekeza uhita ubona yuko ibi ngibi abandi babigiyemo bakiri batoye ibi turimo turavuga tutungana gutya abandi baba barabigiyemo bafite imyaka 10-15 uburyo rero kubijyanye n'imyaka mwa wari uvuze ntabwo umuntu ari muto rwose yakinjira mu kazi ahubwo nibwo yazagakora mu buryo bunoze uburyo twazagera abamiliyoneri mu madolari natwe baba bana bakiri bato kuko twe mu gihugu cyacu bimenyereye ko umuntu yitwa kwa kiza ari hejuru ya 40 muri muwaye n'ubundi nuko ngo uvuze ngo ufite miliyoni wende 5 z'idolari ngo ufite 22 zimbizi ukuntu cyayitse ikindi kibazo ya cyakoze ndumva ari ikintu cyiza cyane ya buriya wenda smartphone zaje nyuma ariko mashine yo nayitunze mbere ariko ubu ndababaye kuba icyo gihe cyose mashine nta kintu yigeze mfasha mu buzima ari nabwo wenda nabwira n'urubyiruko kuba waba ufite smartphone cyangwa se ufite mashine mu rugo ufitemo ayo mafilime ugasanga igikoresho ufite nta nyungu cyukuzanira urumva ni akazi keza katagusaba no kunana ari ubugenda ni ukwicishwa ntabwo ugenda ari konekisiyo nk'uko yatubwiye ni konekisiyo kuba ufite igikoresho wenda smartphone cyangwa laputopu yawe ubundi ngo ukabyiga agashot kose ni amezi atatu bumaze kugira ubugenda rwose ngawe nguko ni ibyo ngibyo ndatangira ahubwo bimeze gute kwiga iyo umuntu ashatse kwiga mufite ishuri cyangwa watubwira okay ndaza mu gitondo nimba hari ishuri okay wenda ibijyanye n'amashuri byo urabona hano turi mu Rwanda hari tuba tukurikira n'amakuru ureba ukuntu situation imeze amashuri ntabwo yemewe tukubwiye ngo dufite ishuri ngo hari abanyeshuri ngo turabahamagara ngo bakaza tukabigisha nitubajya imbere cyangwa se ari bangahe n'iki ntabwo ibyo biremerwa ubwo mu byukuri uburyo twigishamo natwe twigamo kuko kwiga ni uguhozaho ni online tubikorera online twifashishije ibyo bita amazoom meeting hari abaturenzeho muri aka kazi badufasha kwigisha abandi bagenzi bacu babatangizi bataragira donc bakiza hari natwe ko turi babiri by'umwihariko tukabafasha kugira ngo batere iyo ntambwe bashobore kugera kuri level yo kwinjira muri aka kazi nabo batangire kugira icyo bavanamo nk'umusaruro
do uburyo bwo kwiga muri make bwo nkubwiye kuri ari online school fees nayo ntago bigoranye ntago bigoranye umuntu afite n'ibihumbi jana ashobora gutangira akaba yakwiga ya umva bitaguye mu rwego rwo kugira ngo nabandi wenda babonereho nkabandi bari interested na nkanje ari urubuga nabonye mufite yego Digital Wealth Rwanda nk'urundi rubyiruko nkanje ngewe rwose ubu nakoze subscribe ntaraza akoze cyane zewa ndasinze nako ariko mfite amatsiko rero ngo yo nafite ikibazo mfite amatsiko yego ni ukuvuga ngo uyu mwuga cyangwa se uyu mwuga mwembi umaze n'igihe kingana iki aho wenda ushobora kuba waravuye naho ugeze tubwire urubyiruko cyangwa se nabo basaza ubundi nabonye aka kazi ari ak'abantu bose cyane akazi ni ak'abantu bose gusa icyo ni ak'abantu bose urakoze cyane kuba waruvuze kuri icyo ariko ni ak'aba abantu badacika intege vuba nicyo kintu nabonyemo hano ni ukuvuga ngo wa muntu n'ubundi ufite mindset ya business muri we niwe muntu ushobora gushobora aka kazi udacika intege vuba ko rwose wa muntu ufite ikintu cyo kuvuga ngo niba mpombye agahita babara cyane akavaho aka agavuga ati ibi bintu n'ubundi bene abo bantu bivumbura vuba bava barekera vuba niko nabyita ntago byabakundira abo bo ntago byabakundira wa mugasaba discipline ikomeye cyane ni business yose ni ofete niyo mpamvu navugaga umuntu ufite mindset ya business Chabene uwo nguwo rwose aka kazi ntabwo kamunanira pe nta nubwo yazigera kavamo na rimwe hari umuntu umwe wenda ndaje nsubiza ariko reka nyuzemo akantu hari umuforex trade umwe narebye kuri YouTube w'umuhanga we ayerekana ukuntu mu cyumweru yinjiza mu 50 by'idolari aha abantu experience ni iki ariko yabwiye abantu asobanura ko ngo biragoye cyane kugira ngo ube waragiye muri uyu mwugo uve mu Burundi uti gute niyo wahomba igihe kirashira gutya kwavuga tari kuburiya harya oda hanyuma y'ibyumweru bibiri ukajya kureba kuri demo ukagira utunure kandi ubwo wariyemeje ngo ibintu warabiretse neza urumva byarabiki kuko muri psychology hari akantu ngo kaba karagiyemo gatuma ujya kureba ubundi ngo bimeze bite ukomeza ukubita yijisho n'iki bikazarangira n'ubundi ugarutse urumva nubwo ngo kubijyanye na experience rero warumbajije tumazemo muri uyu mwuga twe ngiye by'umwihariko forex trading na yinjiyemo ntangira kwiga mu kwa kabiri nibwo niyangaje navuga ni ngiye gutangira kwiga kwa kabiri ndiga ni ya mezi atatu wabwiye kwa kabiri ndiga mu kwa gatatu ndiga mu kwa kane niga ariko ndimo no kugira yo nkorera niga nimo no kugira yo nkorera n'iki birazamuka ariko ubwo no mu kwa gatatu nagiraga yo nkorera ariko make bityo ubu ngubu rero turi mu kwa gatandatu nabwira abantu yuko maze kubona ko nakazi kanatunga umuntu rwose tugeze kuri rugero nakubwira ko ntagiye gukora ikindi kintu na kimwe nakazi ngomba gukora kakambeshaho kagakomeza kumbeshaho urumva ko konyine kubera yuko uburyo nkakunzemo nta nubwo ushobora kumpamagara ngo njye mu bikize kare ari ukuntu uba uri mu kintu ahobera ngo we mu mujyi ngo haje ngo diru ngo ibyo bintu nawe urabizi hano mu mujyi haba hari n'utuntu twinshi twa onurayini twaje n'uduki twose ariko iyo umaze kugira umurongo ufite focus biragoye cyane kukunyeganyiza kubera yuko niba ni urugero wenda ushobora gufata amadolari yawe 300 ukabona arakwinjiriza wenda nki tureke kubigira cyane wenda iry'itanu mu cyumweru 1500 mu cyumweru aho ngayo ukabona arinjiye icyumweru gitaha wenda akaba ntabiry'itanu kabiry'ibiri bigikurikiye akaba 200 kandi akaza ubwo turimo turabara icyumweru kuko ntabwo wakiha target uyu munsi umunsi hari ugutagenda neza ntutradinge ugatradinge ukurikiyeho gutyo so urumva rero niba umuntu ashobora kugeraho kandi aho tugana niho hagutse cyane noneho kubera ko hari abo turimo kureba baturenzeho nk'abo ba Jeremy mugenzi wanjye yakubwiye batikoraho umuntu yageze ahabyigisha abana be urumva we yarakize arimo aragura amaranje ruva n'ibiki kugira abantu bakwinspira muri icyo cyerekezo ku buryo rero
ya naho ngaho byumwere kongeze na mugenzi wange araje ababwira hageze ariko byarangiye nyine mbigize do meze nk'umuhamagara passion yawe pe tawo murakoze eh ndanyuzwe ako rero ngo ne nanyurwa abanza ninjireme yego se nimba business ushobora kuba wakiramo 300 wabyize neza niyo discipline ifitika kwinjiriza wenda tufate range 100 wenda cyabo ari cyumweru 300 400 kwezi yego amaye uba birenze ahubwo muraza gutuma abantu bose na business bari bafite ziciriritse bazihorera 400 nkanjye w'umusore none utari warwubaka sasa rero eme icyo nakubwira ibi ngibi kuba bikunda nk'uko mbikubwiye dufite abandi bantu no mu Rwanda bari muri uyu mwuga bakorera 200,000 mu cyumweru y'idolari barahari nuko amakuru abantu baba batayafite barahari hari nabakorera 500 umunsi umwe yagiye mu isoko nkuko kandi afite igishoro wenda kibumbi 700 gusa akaba yakorera 500 ku munsi umwe aba nabo barahari sibyo kwenda biragoye kugira ngo be buri munsi ariko urumva ko ayo mafaranga ari menshi n'ubyukuri nubwo najya na 200 ku munsi kabisa amafaranga yose ni amafaranga nshuti yanjye buriya ikintu cyose cyatuma ugira icyo ukora ntusabe umuntu akabona ibintu by'ibanze byose urabyikemurira urambara umwenda umeze neza ubitegera donc inzura yishyurira se ibintu byinshi byose bitandukanye by'ibanze tukaba turi amutipe ukajya yibaza ngo akora hehe se akorera mu nzu se ikintu cyica abantu benshi nuko baba bumva ko akazi ari kuzinduka mu gitondo wambara wiruka ugiye gutega ukajya ahantu ukicara ukaza guhaguruka birandenze ibibazo byanciranya ubu nsinzi nimba turi bute duhera ahangaha niga nanjye byibuze ubwo nkavuga ati wenda nihaye ambisiyo wenda turi mu kwa gatandatu wenda mu kwa cyenda nanjye ndaba mbitangiye numva nimba mwamfasha nkatangira uyu munsi habuze ndabijyamo ntariga nibyo twavuze yeme rero ni ukuvuga ngo ikintu cyo kwiga rwose twembi twagikomojeho wabyumvise abantu nibigomwe bige niba umuntu yarize kaminuza isaba imyaka 3 kiga secondaire imyaka 6 urumva akajya hanze bakamuhemba 250,000 akabihemba umwaka wose agatangira undi mwaka ari byo bamuhemba amafaranga bari make ibaze ko umuntu saving 300,000 urumva mu kwezi uwo muntu umwaka wose abafite 3,600,000 kandi umuntu saving 300,000 ni umuntu uhembwa byibura miliyoni muri iki gihugu kugira ngo uzayihembwe abenshi barabizi naro akazi ntago bikiri kujya gutonda ahantu muri runaka kumukoresha niki uratuza ukiga amezi 3 abari make uzine donc uvuga utaye amezi 3 nimara kuyiga nzajya nkorera iryo jana kuri kw'Imana ntago utagira ubwo baraza n'amaguru mwibasa urumva no kuryama ubwo biranze uze urumva waryama uzi ko bagenzi baba bari gukora amafaranga kandi batari kugenda nta muntu wasobanuye business ngo ayumve kuba wicaye amwe ugakora amafaranga biroguye abanyarwanda bari ntago batinda kumva ikindi cyane abantu rero usanga bakunda guhura nawe niba ageze no muri uwo mwuga agasanga uraryoshye ashaka n'umuntu wo gutangira ibyo yakoze uyu munsi kujya bikora buri munsi ugasanga nta discipline niba uyu munsi yari yakoreye 100 agashaka noneho ejo karatangira kujya kuba 2 igishoro cye ku munsi ibyo rero iyo wabyize bakwereka uburyo inzira ugomba gucamo neza ukajya urya ayawe rwose ari sekiriza imeze neza ubundi na kwa kutagenda neza mu mwuga ugatana nabyo ubundi ukamenya ngo urakora ikintu ufitiye amakuru neza ukajya urya amafaranga meza y'umutekano ubundi forex kagutunga cyane reka tugira akantu twibutse abantu wenda yeme nawe ukumvireho tujya tukavuga wenda muzindi video tujya dukora we trade when there is an opportunity we don't trade every day no kuvuga ngo iminsi twababwiye ko ari 5 abantu babyumve ni 5 nibyo ni 5 forex tangira ku Amerika tangira ku 5 ariko ntabwo opportunity zihora mu isoko cyo ngicyo cyo wenda abantu banacyumve harubwo umunsi ubumeze nabi rwose nta ukabibona kudakwiye kwinjiramo kandi wa force ukinjira mu gashya cyo ngicyo cyo ntabwo abantu banabimenye ntagara umuntu ungukamo gusa
habamo na rose habamo nibihombo ariko ubimanaginze neza biba bitoya pa raporo y'inyungu yawe ikindi nuko donc mu isoko hari ukuntu nyine umuntu akorera veni mu minota nk'itanu cyangwa se 10 yayakorera Franco nyabonye mu gihe gitora ngo burazi nakorera ijana urimo kubyumva kandi cyambere ugomba kumenya ko muri iryo soko umubro kurimo gukoreraho si umushuti wawe cyo ni kimwe arimo arareba ibintu ku buryo urimo urayatwara cyo ni kimwe icyakabiri abo bita market makers ayo mabanga akomeye ku rwego rw'isi nayo ntago ibintu byo kuyaryana kangahe nabyo ntago biba byoroshye uvuga ngo rero donc wazamo cyakintu cyo kunyurwa niba abonetse n'ukuri yabika gutyo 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 kugenda wigira imbere bigutera n'urukundo ugenda ukura muri aka kazi ya byumvikana cyane aho ngaho hasigaye na sendavango nahanje cyangwa nahacu oya hasigaye naha abanyarwanda muri rusange bakumva inshuti za Aime by'umwihariko ya bamuzi nk'umuntu ufite undi mwuga akora niki ariko arabona ko turi kumwe hanga ubundi Warren Buffett yavuze ko abantu bakiri batoya bo bafite namahirwe menshi yo kuba bakira iyo biyoriyanse neza nguramutse ufite source of income byibura zirindwe ngo buri secured hano mu isi mu bijyanye n'ubukire kubera yuko ibiza bishobora kuza eshatu zikagenda burundu urumva rero uvuga ngo ni forex turimo turiba tuvuga tuti umuntu azagera agira amafaranga amujyana wenda mu bwubatsi amafaranga yashyire mu bindi gutyo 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 kugira ngo za source of income zibe nyinshi vuga utanga ni ahirima hano azandwanaho niki kuko ushobora no kurwara ushobora no kugiza izindi mugamizi zitandukanye ariko ukavuga hari akaruzu mfite hariya inzu enye eshanu cyangwa se hari akaresitora hari iki ibyo byose birimo biramfasha kuba ninjiza nubwo wenda nagize ikibazo kindi cy'ubuzima runaka ngayo nguko rero urubyiruko rwumvireho cyane cyane nirwo nibo mubare munini dufite angaho utagira akazi ariko numvije aka kazi rero n'undi muntu waba ufite akazi bitamuze kugakora cyane cyane rwose cyane rwose nabona rero naragize amatsiko yo kuza kubaza ibibazo byinshi nababwiye ariko nanabibazaga mbibariza n'urubyiruko ko aba interested byatari nkaganda ndapostinga kugira ngo nsangize n'inshuti bakajya bambaza ibibazo byinshi ugasanga wenda nta notion mfiteho yego mwarankore cyane kuba mwaranyemere kuba naza gukorana ikiganiro namwe ibibazo rero uri kutukurikirana wese nabajije bafite channel kuri YouTube Digital Wealth Rwanda yego biraba byanditse no hasi ku kiganiro urabibona cyangwa se na nimero ya telefone ariho na email yego ibibazo ntababarije rwose namwe nimuzawe kubabaza nkaba nahanye mvuge se 80% ubwo 20% sigaye niyo kwiga ndinjiramo cyane ariko akabazo wenda kanyuma nabaza imbogamizi zibamo zimeze gute niyo discipline umuntu aba atafite cyangwa se nuko batariza neza ye wenda mpereye icyo nakubwira kijyanye na challenges zirimo hano icyambere abantu benshi bafite patience nyeyo kwihangana guke no umuntu araza kiga ibyumweru bibira akavuga atari ko se ubu cyangwa icyumweru kimwe ntabwo nshaka gushyiraho amafaranga n'ukuri incuruzi nshaka gucuruza mu byukuri bamwita ba witonze koresha demo account ngenzi wanjye yikomojeho ni konti yo kwitorezaho bagushyira amafaranga atabikurika ukitoza kugira ngo iyo ngiyo ishoboye kuyungukiraho biguha n'icyizere yuko ushyiraho n'amafaranga yawe ya nyayo mu byukuri nayo uzashobora kuyabyaza ayandi iyo rero ugiyeho ukayikoreraho byibura nk'ibyumweru bibiri ubona hari ikintu kivamo rwose muri icyo gihe cyose byaguye icyizere ko no muri rya soko nyirizina n'urijyamo rwose umusaruro uzavanamo ukemera kandi n'umusaruro uvanye mu isoko niba ari mutoya ukemera ukaba mutoya ufite imwe muri challenge nakubwiye ko ari patience cya kabiri abantu nyine iyo bageze mu isoko iyo arigezemo akagira icyo avanamo aba yumva noneho afashe isitu ati ngenzu ndayubatse cyangwa imodoka ndayiguze mu kwezi kumwe urumva
aho rero uburiska no kubura igishoro kandi ubuze igishoro wajyana iki mu isoko urumva ni ikibazo kwemera nyine kufata inyungu ntoya kugiye kigenda kigira imbere so nyungu naza bari amafaranga niba ufashijana ukaryongeraho ibihumbi 20 mu cyumweru abaye ry'ibiri ntago akiri ijana nicyo kintu kigoye abantu yo nayo n'indi challenge ngiye mbona kenshi izamo donc patience kwemera gufata inyungu ntoya abantu donc hazamo ikintu cyo gukwitinga vuba nakavuga ati ibintu biranatinda ibintu se narinzi ko ngiye gukira cyangwa se ibintu sima ugiye guhita buhinduka ati ariko ndabona wapi cyangwa se ikindi iri soko hazamo no guhomba ko hari ubwo wiga isoko ukaryinjiramo ubona wewe ku giti cyawe nk'umuntu ukurikije ibyo wize wasomye ibitabo bijyanye na trendline ari candlestick bible ari iki donc ibitabo byinshi wakoze ibishoboka ariko isoko urigiyemo wenda ufite igishoro cyawe cya 200 ubonye wenda wakoze ibishoboka ubonye uhombye 20 kafuta ariko rero ibi bintu ntabwo ari byo ni yo alliance ntabwo ariho abantu baranambeye ni imitwe urumva kandi wenda uwo munsi nibwo byanze ejo bari buzunguke 30 ugakora covering your veni ukajyaho n'inyungu y'icumi umuntu donc ukabona abantu birotiriye vubava mu by'ukuri abantu twatangiranye icyo gihe abenshi barigendeye bagiye mu tundi tuntu dutanu kandi urumva njye nakubwiye ko ku giti cyanjye amezi ntabwo arabana menshi kandi araho bimaze kukugeza rwose kandi ikintu gitangaje ni uko nyuma bongera bakagaruka kuko urumva nta business muri ushobora no kujya no gukora gucuruza ibindi bisanzwe ariko si imodoka niza ikajya munsi y'umuhanda ibicuruzwa ruzanye bikagira ikibazo ntabwo uravuga ngo business inkora ntabwo ariyo baracutse ubigenzu ubwihirimye nyine iya nibyo nari kuvuga so ikintu iyo cyiswe business biba bivuze iki niba ushobora kukibuka gikora neza hari igihe hashobora kubamo losses ariko za losses ziri managed ku buryo ubundi habamo icyo bita risk management ubundi ikintu kitabamo risk ntabwo icyo ngicyo cyagukiza ikintu kitabamo risk ntabwo cyagukiza icyo cy'abantu bagomba kukimenya bavuga ngo ahubwo niba izo risk ziri calculated ndakundumva kantu muri kuko niba risk ushobora kubona mu isoko cyangwa se risk ushobora kubona mu kazi runaka ziri calculated ku buryo ushobora kumenya uko wazirinda ngaho tugira za stop loss tugira ibiki muri financial markets n'abantu babizi ku buryo niba ari na bya bihombo ufite uburyo ushobora kubyitwaramo neza ukagira gute ukabigabanya sibyo icyo gihe rero aho ngaho umuntu agwa ahead naho umuntu nakubeshya ngo ikintu ngo nta risk zirimo ngo kira 100% perfect nta kintu kuri isi imana kiba perfect burya abacuruzi bazabaha ubuhamya cyo abantu bagomba kumenya ko ikintu cyose wakiyemeje kandi ukakimenya amakuru ahagije wakibyaza umusaruro cyane ndumva noneho twasoza kandi twibutsa abantu gukora subscribe bagakora na like turashimira cyane Eme kuba yadusuye muri kino kiganiro kuri Digital Wealth Rwanda kandi dushishikariza benshi bibazaga ikintu bakora mu by'ukuri cyabagirira umumaro kandi kibasabye igishoro gitoya ngira ngo byose mwabyumva abantu babyumvise kandi mu by'ukuri ikintu cyose kitarimo risk n'ubundi byanye na business n'ubundi nta kintu kiba kizavamo rwose niba wumva ukurikije ibyo wumvise ibi bintu byaba umuhamagaro cyangwa se ari ibintu wajyamo nawe ukiyangaja ukabiha umwanya wawe ukabiha urukundo byanze bikunze bizagira icyo bikwinjiriza rwose Eme niwongera kubona umwanya ni ikaze rwose kuri Digital Wealth Rwanda kandi nshimira na mugenzi wanjye Samuel Imana yadufashije yakize nje ko twa ni komite ya nyuma ariko nayo biri kugenda neza murabona ko ndikwiye Imana ishimwe cyane urumva ko ikiganiro ni muri rusange cyagenze neza ubwo mu butana bwo tubafitiye ibindi biganiro byiza rwose abantu bakomeze badukurikire na Eme nawe nabonye afite channel nziza cyane kuri Instagram ifite imaze gukurikirwa n'abantu batari bakeya hari abatari bamuzi ko ari umwartiste nabo baramumenye ya tugomba gufashanya kwiteza imbere kuko nta mpamvu yo guhera inyuma murakoze cyane abashimiye cyane reka tubashimire cyane rwose kandi
mukomeje gukora neza. Ya mukomeze subscribe na likes zose turatuba tuzikeneye kandi tugakomeza guteza umuntu. Asante sana.